Eyo n'umuhungu wanyu umuhanzi mukunda benshi Karfani Shakuru aka Govinda. Kugira ngo uberwe ugomba nawe gukurikirana ikiganiro Tsapa Fashion Show. Nanjye nicyo nkurikirana kugira ngo uberwe. Hey there, my name is Juan, I'm a stylist and I follow Tsapa Fashion Show. I'm telling this to the fashion lover. This is our best station. Nitwa Moses, mu designer wa motions, nkurikira ikiganiro Tsapa Fashion Show. I'm Tanga, nkurikirana Tsapa Fashion Show. Hello, my name is Kente Christabel. I'm a fashion designer from Uganda. When I'm in Rwanda, I watch Tsapa Fashion Show. Kwambara neza ni ingenzi mu buzima bwa buri munsi. Nitwa J Rwanda, nkurikira ikiganiro Tsapa Fashion Show. Tugarutse muri Tsapa Fashion Show tubagezaho byinshi bijyanye n'imyambarire ari byaranze icyumweru ndetse n'ibigezweho. Ngende imihaye umubyeyi ntugiraho ujye. Duhererera ku makuru ya fashion yaranze icyumweru ku munsi w'ejo akaba harabaye Kratos Fashion Experience. Iki rero akaba ari igitaramo cyateguwe n'inzu y'imideli ariyo Kratos Production. Ibi rero akaba ari ibintu bitari bisanzwe bimenyereye mu Rwanda yuko inzu cyangwa se umudesigner umwe ategura igitaramo cyerekanamo imyenda yiwe yonyine nta bandi ba designers babyitabiriye. Reka rero dukurikire uko byagenze n'udushya twagiye tuyiranga. Hano turi muri Hotel Portofino ahabereye Kratos Fashion Experience, ikirori cyo kwerekana imideli ku nzu ikora imyenda ya Kratos Production. Rero tukaba turi kumwe na Miss Popular Elegance Rwanda 2016. Amakuru yawe? Ni meza. Wabwira se abantu amazina yawe? Amazina yanjye nitwa Kirenga Albina Sydney. Yes, Sydney, urabona ibirori wabibonye gute? Urumva byagenze gute se? Tubwire muri make. Nakunze ko byatangiriye ku gihe. Ikindi nakunze nuko ari gahunda nshashije mu Rwanda aho bari kutugaragariza ko bazanye uruganda rw'ibijyanye no gukora imyenda, inkweto n'ibindi bigiye bitandukanye. Hanyuma se nkawe umuntu umaze imisi ubona ibintu cyane bya made in Rwanda muri fashion, ese ubona bigeze kuyihentera cyangwa se bigana he? Ndi kubona ko biri gufungura indi miryango tutakekaga kuko aba bantu ba Kratos Production ago babaga mu Rwanda. So bateganyije kuba bahita mu Rwanda mu bindi bihugu byinshi cyane. Baravuga bati reka tuze dutere intambwe dufashe abantu bari gukora imyenda ya made in Rwanda, niko kuzana material cyangwa se ibikoresho byabo byiza bafite, ari byo twaje tubona mu hano mu mashusho. Nanezerewe cyane kuko ni inzozi abanyarwanda basigaranye muri iyi minsi ku kijyana na concept ya made in Rwanda. Kubona noneho umunyarwandakazi ashobora kudukorera imyenda y'Iburayi yo muri Amerika, yayindi abantu bajya gushaka hanze, yayindi abantu bareba muri catalogue bakabona ari inzozi kwigeraho, akaba noneho ashobora kwikorera mu Rwanda ikozwe n'abanyarwanda. Nanezerewe, ari igitekerezo ari no kubishyira mu bikorwa, byose ni gahunda y'abanyarwanda. Rero igishimishije cyane ni icyo ngicyo, guhera ku kantu ka mbere tuzageza ku musozo w'imyenda batweretse. Ibikorwa by'abanyarwanda ni kigaragaza intambwe ya made in Rwanda, ariko noneho by'umwihariko kubona umuntu ashobora gutekereza umwenda uko utekereje akawubwira aba banyarwanda. Nge nashimishijwe nuko abantu baje babyitabiriye, nshimishwa nuko byagenze, kandi muri rusange twishimiye kuko abari inyuma Kratos Production n'ubwo ari ngewe gifounder, hari abantu 60 barenga bakora ino myenda. Bamwe mu bari babyitabiriye twari kumwe, byadushimishije cyane kuko natwe bidushimisha ko ikintu cyose dukoze guhera cyatangiwe cyaremwe kugeza kirangiye abantu babiha agaciro, kandi mubona avuganye nabo bavuze ko babihaye agaciro. Byanshimishije cyane. Dukomeje rero n'andi makuru, umuririmbyikazi w'icyamamare muri Amerika Janet Jackson akaba ari na mushiki wa nyakwigendera Michael Jackson. Muri cyumweru gishize akaba ari gutegura amashusho y'indirimbo ye yagaragayemo byinshi bya Kinyafrika. Iyi video rero ikaba ikomeje gusakara henshi ku mbuga nkoranyambaga, aho usanga harimo byinshi bya Kinyafrika nk'imyambarire ndetse n'imbyino izwi cyane muri iyi minsi ya Aquaba.
Igitangaje rero nuko aya mashusho yafatiwe i New York muri Brooklyn ariko uyirebye yagira ngo neza bari muri Afrika. Janet Jackson yawe imyaka 52 akaba asa nkaho ari gutegura iyi video rwihishwa kuko ataratangariza abakunzi be izina ryayo. Ibi rero akaba ari ibintu biteye amatsiko cyane abakunzi be. Reka rero dukomereze mu gice cyacu cya Fashion Academy. Fashion Academy rero ni hahandi tubigisha byinshi ku myambarire. Uyu munsi rero twahisemo kubabwira ubusobanuro cyangwa se ibyiyumvo amabara twambara buri munsi adutera. Reka tubikurikire. Mu myambarire yacu buri munsi duhitamo amabara atandukanye bitewe nuko twiyumvamo, aho tugiye cyangwa se igipimo cy'ubushyuhe gihari. Ese wari uzi ko amabara twambara burya afite icyo asobanura? Uyu munsi muri Fashion Academy tugiye kurebera hamwe iby'amabara dukunda kwambara asobanura. Duhereye ku ibara ry'umukara, burya umukara ugereranywa n'ububasha. Gusa kwambara umukara mwinshi ntibigaragara neza. Umukara kandi ukunzwe gukoreshwa muri fashion kuko ubera benshi. Ibara ry'umweru ryo burya rikugaragaza nk'umuntu witonda kandi ufite isuku. Gusa kwambara umweru mwinshi bituma utagaragara. Burya kandi kwambara umweru nanone bituma abantu bakubona nk'umuntu uhora ku murongo kandi wiyitaho cyane. Ibara ry'ubururu riri mu mabara akunze kwambarwa na benshi. Rinakugaragaza kandi nk'umuntu wo kwizerwa kandi w'umunyakuri. Akaba ari nayo mpamvu mu bitaro byinshi abaganga bakunze kwambara ubururu bituma abarwayi babongerera icyizere. Ibara ry'icyatsi burya naryo ritera umutuzo kandi rikagereranywa n'ibidukikije. Niba rero wifuza kugaragara nk'umuntu naturel, icyatsi niryo bara ryawe. Tuzi ko habaho amoko menshi y'icyatsi akunze gukoreshwa mu bintu byinshi bitandukanye. Aho twavuga nk'icyatsi cyerurutse gikunze gukoreshwa ku mafaranga. Ibara ry'icyatsi kijimye byo bizwi ko rikunzwe gukoreshwa nk'ibara rya gisirikare. Burya kandi iyo wambaye icyatsi nk'icy'abasirikare burya ugaragara nk'intarumikwa cyangwa se indahangarwa kandi ukanagaragara nk'umuntu ukurikiza amategeko. Ibara ry'umutuku rigaragaza ibikorwa, urukundo n'ububasha. Akenshi uwambaye ibara ry'umutuku arabukwa na benshi kandi bakamwitaho iyo atambutse. Gusa kwambarira ibara hose ntabwo uba ushamaje. Hakaba yewe n'ubwo umuvuduko w'umutima wiyongera bigatuma ushaka gushyira mu bikorwa ibitekerezo byawe. Niba rero ushaka gusiga amateka ugakora ibikorwa wifitiye icyizere, uzambara imyenda y'ibara ry'umutuku. Umuhondo we n'ibara rikeye cyane rigereranywa n'izuba. Kwambara umuhondo bituma ugaragara nk'umuntu w'ibyishimo kandi ukeye. Gusa nanone umuhondo ugaragaza ubwoba n'isoni. Iri bara ry'umuhondo rijyana mu maso, akaba ari nayo mpamvu ugerageza kurivanga n'andi mabara kugira ngo utabangamira amaso y'abakureba. Ibara ry'ivu n'ibara rituje benshi bakunda. Gusa kwambara ibara hose ntabwo uba ushamaje cyangwa se benshi bakavuga ati urabo. Biba byiza rero iyo uvanze n'andi mabara agaragara nk'umukara cyangwa se umweru kugira ngo binogere ijisho. Burya n'ujya guhura n'abantu bwa mbere ushaka ko muganira byoroshye, uzambara amabara y'ikigina cyangwa shokora. Ikiganiro Tsapa Fashion Show kirakomeje. Ngira ngo mwabyumviye ko amabara y'imyenda twambara buri munsi burya afite icyo asobanuye kandi afite mood zitandukanye adushyiramo. Nawe rero nimba wajyaga wambara imyenda ukumva ntuzi ukuntu uri kwiyumva, burya hari igihe biba byatewe n'imyenda wambaye, ibara ry'imyenda wambaye cyangwa se abakwegereye. Reka twikomeze rero mu gice cyacu cya The Interview. The Interview rero ni handi tuganira n'abakora iby'imyambarire bakatuganiriza byinshi kuri uwo mwuga wabo. Uyu munsi rero tukaba twasuye uruganda rw'imyenda Production, bakaba batweretse byinshi ku buryo bakora imyambaro yaba bagitangira kugeza umwambaro urangiye. Kurikira. Nitwa Mugabushaka Jacqueline Helevic, akaba ari ngewe uhagarariye Cretos Production. None turagira ngo tubereke uko umwenda ukorwa kuva utangiye kugeza urangiye. Aha niho dutunganyiriza ibya mbere. Uyu ni umari, ari mu kugerageza gukata icyo bita patron preliminaire kugira ngo umwenda usohoke ufite amasayizi atandukanye. Iyi patron igomba gukatwa, ikongera gukatwamo impande nyinshi cyane ziri buze kugera kuri buri size. Ubu tuba tumaze kubona precision ya forme y'ipantaro
ukuntu ugomba kuba imeze na size yayo. Icyo gihe turabiterura tukabijyana ku itisi. Iyo tumaze gukata ibi bice by'ipantaro mubona kuri screen yanyu, noneho turabijyana bakabijyana kubiteranya. Ahangaha turi muri production, donc bivuga aho bateranyiriza imyenda yose. Uyu ni Pascal arimo arateranya ya pantaro twavugaga mu buryo bwihariye, mu buryo précis. Omar chef wa production akontrola kuri buri mwenda wose usohotse ahangaha mu buryo twavuga wunzwe wateranyijwe kugira ngo hatazamo amakosa. Iyo umwenda umaze kurangira, ubu ngubu noneho uhita ujyanwa aho ugomba gutererwa ipasi no kunogerezwa, kuko ipasi ni ingenzi mu mwenda wa nyuma, niyo bigaragaza karite z'ibyo twakoze. Ipasi inagaragaza quelque fois niba harimo amakosa. Ubwiza bw'iyi pantaro murabibona bugaragazwa karite yayo muri lisani, mu buryo umwenda ukoze imbere. Iyo umwenda umaze kurangizwa byose byatunganye, umwenda ujya kumanikwa kugira ngo tuze gukontorora karite bwa nyuma mbere y'uko umwenda ugezwa mu maduka cyangwa ugezwa kuba wifuza. kugira ngo rero murabibonye uko umwambaro ukorwa guhera utangiye kugeza urangiye. Jacqueline, ibintu wabitekereje kuva ryari, ese igitekerezo cyaje gute? Murakoze kumva ijambo. Iki gitekerezo cyatangiye mu buryo précis. Umukobwa wanjye yarampamagaye we na bagenzi be bashaka gukora icyo bita online shop. Ambaza bari barimo bansaba inama, no bambwira ko bagiye kugura imyenda muri China. Ndebye produit banyoherereje, ngenda musobanurira mubwira ko mu Rwanda turi capable gukora ibi bintu kandi bishobora gukorwa ku giciro gito kandi bishobora koherezwa. Icyo gihe hahise hazamo ide yo kumva ko niba njyewe nshobora icyo gitekerezo ushobora kugiha umuntu pourquoi pas, kubera iki ntaza kugikorera mu Rwanda. Umuntu wese yatekereje umwenda wa karite, iyo perception y'uko umwenda wa karite tujura ari caguwa, nicyo kintu mbese umunyarwanda agomba guheraho yagaciro. Ntabwo umwenda ugomba kuba wambaye buri gihe cyose ngo uze witwa karite, kuko twebwe dushobora kuwikorera ukaba wasohoka mu ruganda nta muntu umwe wigeze wambara kandi ufite ka gaciro k'umwenda waturutse i Burayi ukaba wiyambarira. Usanga abantu bose iyo batangiye berekana imbogamizi zabo, nkawe waratinyutse gushinga uruganda, ese n'ikiwe cyagutinyuye? Gutinyuka bisaba imbaraga nyinshi cyane kugira ngo utinyuke gushinga ikintu kimeze gutya, kubera ko bitwara amafaranga, bitwara umwanya, bitwara kwihangana, byaba mu bwenge no mu mbaraga ukoresha fizike. Investissement yonyine ugomba kwishyiramo, ntutegereze ko igira ikintu yongera kukugarurira, hatwara imyaka nayo itabaritse. Ariko ikintu cyonyine kiri ngombwa mbere yo kugira ngo igikorwa gitangire ni ugutinyuka ikintu. Ikindi cyantinyuye ni uko iyo ide yo kuba twe twakwihisha agaciro nk'abanyarwanda niyo yampagurukije ituma nza gukora made in Rwanda, kandi noneho ifite iyo particularité y'uko tugomba gukora ibintu bivuye ahangaha bikongera bigasubizwa ku mugabane w'i Burayi, tukagira iyo fierté y'uko igihugu cyacu kitagomba kugumana amateka cyangwa se kitagomba kubaho ari uko nguko kigomba kuzamuka. Ukomeje ku kintu cyo kuvuga ko imyenda izongera igasubizwa mu mahanga, ese wenda tugarutse hano mu Rwanda, abanyarwanda bo uri kubateganyiriza iki? Kuri mashe y'abanyarwanda akenshi tumaze kubona ko ntabwo umunyarwanda wese afite ubushobozi bwo kugura umwenda waba ari uw'agaciro cyangwa wa karite. Buri muntu wese agiye afite urwego arimo, bituma natwe twifuza kuba twakora imyenda y'agaciro gatandukanye. Niba umuntu yifuza umwenda w'ibihumbi bitangiye kuri 7 akawubona, niba yifuza umwenda utangire kuri 5 akawubona, niba kandi umwenda none ugura 30,000 ugomba kuza, utagomba guturuka i Burayi, ukaza ugakorerwa hano kandi ukaba wambara ukabusa exactement wa wundi. Niba umwenda ugomba kugura 100,000 twawuturukije aho bakura mu mahanga, ushobora gukorerwa hano kandi ntugurwe ibyo 100,000 wenda kuko
hatarimo izo transport n'aho bagiye kugurira. Iyo niyo biti yo kuba twahaza isoko nyarwanda. Jacqueline, abanyarwanda benshi tuganira nabo usanga batubwira ko imyenda ikorerwa hano mu gihugu iwacu ihenze, iri ku giciro cyo hejuru ku buryo batabasha kuyigura bitewe n'amikoro yabo. Ese wowe ubona biterwa n'iki kuba babona icyo giciro kiri hejuru? Ikibazo ntabwo ari uko made in Rwanda ihenda, ni uburyo, ni processus yo kugira ngo umwenda ukugere imbere uba wateye uwo mwenda guhenda. Icya mbere bagomba kwikuramo ko umwenda wose made in Rwanda ari umwenda nyine udozwe n'umutayeri, nta gaciro ufite, ntabwo ari byo. Ibi ni byo tugerageza kwerekana. Umwenda ahubwo uri made in Rwanda, avantage yawo ni uko mwe muba muwufite ushobora kuwukorerwa neza, atari umwenda waturutse hanze utazasubira kongera gusubiramo. Ikindi cya kabiri nshaka gusobanura ni uko umwenda abanyarwanda ntabwo bari bumva agaciro ko kugurira kuri interinete cyangwa ngo babe bagurira kuri mobile money, aho kugira ngo umwenda ufatwe ujyanwe mu iduka ubikwemo. Impamvu umwenda ugabanutse n'ubuhe ngiye kubisobanura. Umwenda wajyanwe mu iduka wongerwaho amahoro y'iduka, wongerwaho loyer z'iduka, wongerwaho amafaranga y'umukozi. Icyo gihe umwenda ntabwo uzaba ukoze nk'umwenda wowe warebye kuri interinete, uzaba ugura nk'umwenda wowe warebye kuri interinete ugahamagara telefone bakawukuzanira, kuko igihugu cyaranabyorohereje, cyavanyeho amahoro y'iyo myenda kugira ngo duteze agaciro imyenda made in Rwanda. Made in Rwanda si impamvu bavuga ngo irahenda, nge nibaza ko ari processus yo kugira ngo uzagere kuri wa mwenda, amaduka, ababiguhaye, abakozi, investissement inyuma yazo. Ariko nitugerageza gushishikariza abanyarwanda gukoresha online, internet, social media, guhamagara kuri telefone ku buryo ibintu bibageraho, icyo gihe bazaba bakuyeho agaciro kahagije ku buryo umwenda uzajya kugera imbere udatwaye amafaranga menshi. ngira ngo rero mwabyiboneye uko umwenda ukorwa kuva utangiye kugeza urangiye, kugeza ubwo washobora kuwambara. Ku bari bafite amatsiko rero nizere yuko mwanyuze. Reka rero dukomeze na Celeb Star. Celeb Star rero ni handi tubereka byinshi ku myambarire y'ibyamamare. Uyu munsi rero tukaba twahisemo kubereka abanyapolitike 10 ku isi yose bagaragara yuko bambara neza. Reka dukurikire. Abayobozi bakomeye hirya no hino ku isi bitabwaho cyane, haba mu mirimo yabo, mu buzima bwite, ndetse n'uko bagaragara mu myambarire. Nubwo bose bazwiho kwambara imyenda ihenze y'abanyamideli bakomeye, burya bose siko bashimwa. Ibi bikaba biterwa n'uko hari imyambarire y'abayobozi bakomeye yihariye, ku buryo utapfa kwiyambarira iyo ari yo yose ubonye. Uyu munsi tugiye kureba urutonde rw'abayobozi 10 bambara neza kurusha abandi ku isi. Ku mwanya wa 10 hari Yingluck Shinawatra, umunyapolitike na rwiyemezamirimo wo muri Thailand uzwi ku izina rya Pu. Pu rero azwiho kwambara udukoti n'amajipo ageze ku mavi ndetse n'imyenda ya kimono yambarwa mu gihugu cye. Ku mwanya wa 9 haza uwahoze ari minisitiri w'intebe wa Denmark, THORNING-SCHMIDT. Thorning wabaye minisitiri w'intebe wa mbere w'umugore, akaba azwiho kwambara imyenda y'agaciro cyane cyane amakanzu yambara agiye mu birori. Thorning akaba yaraniswe akazina ka Gucci Hell kubera gukunda imyenda n'amasakoshi y'abadesigners bakomeye. Laura Chinchilla aza ku mwanya wa 8. Uyu mugore wahoze ari perezida wa Costa Rica akunze kugaragara yambaye amakoti n'amajipo byiza kandi bumubereye. Minisitiri w'intebe w'igihugu cy'Ubuhinde Narendra Modi aza ku mwanya wa 7 mu bayobozi bakomeye bambara neza. Ibi bikaba byaratumye imyenda yamamara hose bakanayita izina rya Modi Jackets. Ku mwanya wa 6 haza uwahoze ari guverineri wa California n'umukinnyi wa filime Arnold Schwarzenegger uzwiho kwambara akaberwa yaba mu minsi mikuru n'isanzwe. Ibi bikaba bituma benshi bamwiyamira ko yambara neza kandi akaberwa. Perezida wa Croatia Kolinda Grabar aza ku mwanya wa 5 bitewe n'imyenda yiyubashye akunze kwambara ndetse n'amakanzu y'abadesigners bakomeye kandi meza. Minisitiri wahoze ari w'ububanyi n'amahanga Imyambarire wahoze ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Pakistan, akaba nawe wa mbere wagiye kuri uwo mwanya ku myaka mike, aza ku mwanya wa 4 kuri uru rutonde. Akaba akunze kwambara amabara atavangiye y'amakurtasi n'ipantaro ajyanisha n'amarinete n'isakoshi bihenze, benshi babona ko ari byiza cyane. Enrique Peña Nieto, perezida wa 57 wa Mexique,
aza ku mwanya wa gatatu kuri uru rutonde, akaba ari n'uwa mbere wambara neza muri Mexique mu bayobozi. Enrique Peña rero akaba yambara amakoti ari kuri taye n'imyenda y'icyubahiro yo muri Mexique yambarana na karavati yabugenewe itukura. Ku mwanya wa kabiri haza umuyobozi mu gihugu cya Burma, akaba umudiplomate n'umwanditsi. Akaba akunda kwambara imyenda yo mu muco wa Burma ariyo bita anyi, ituma asa neza yiyubashye, tutibagiwe n'uturabyo ashyira mu misatsi benshi babona ko ari byiza. Nk'umunyapolitiki abantu benshi bemeza ko wambara neza nk'ibyoroshye kuko bisaba imyitwarariko ihagije kugira ngo ugaragare neza mu myenda igezweho kandi yubashye. Akaba ari nayo mpamvu Minisitiri w'Intebe wa Canada Justin Trudeau yashyizwe ku mwanya wa mbere mu bayobozi bambara neza ku isi. Usibye n'uburyo abagore benshi bamushidukira, Minisitiri w'Intebe wa Canada azwiho kwambara neza kuva ku makoti kugeza ku myenda yo mu minsi isanzwe. Ibi bikaba bituma benshi babona ko ahora akeye. Ikiganiro Tsapa Fashion Show kirakomeje. Tukaba tugeze rero mu gice cya Pro Tips. Pro Tips rero nk'uko mubizi ni handi tubigisha byinshi wakwifashisha kugira ngo bikorohereze ubuzima bwawe bwa buri munsi. Nk'uko bisanzwe rero reka dukurikire icyo mugenzi wacu Munyana Joyce yaduteguriye. Ikaze nanone mu kiganiro Tsapa Fashion Show mu gice cyacu cya Pro Tips. Nk'ubusanzwe murabizi neza yuko tubazanira udushya. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo wakoresha ikinini cya aspirin kugira ngo ukure ikizinga mu kwaha. Rero nk'uko mubizi ikizinga mu kwaha kibangamira benshi. Abenshi bakunze kwisiga amavuta atandukanye cyangwa se za deodorant zitandukanye bigatuma umuntu agira icyuye mu kwaha kidasa neza. Wakibaza ati bishoboka bite? Reka twigire hamwe. Ishati tugiye gukoresha ni iyi ngiyi. Ikizinga rero twe tugiye kwitaho ubu ngubu ni icyo mu kwaha. Nk'uko twabivuze turakoresha aspirine kugira ngo tugikuremo. Mu gutangira rero turakoresha ibi binini bya aspirine ndetse n'utuzi dukeya kugira ngo tuze kubinomba, tuze kubishyira hahandi hari ikizinga. Tunomba iyo aspirine. Tugiye gufata ya shati yacu ahantu ifite ikizinga ariho tugenda dusiga ibyo tumaze gutegura. Utangira rero urambura ishati yawe, ukagenda urambura neza ahantu ugiye gushira aspirine. Ugenda ufata aspirine yawe ukagenda usigiriza kuri aho ngaho hafite ikibazo. Iyo umaze gushiraho aspirine uragenda ukamesa nk'ibisanzwe, nta kintu na kimwe kidasanzwe ukorera ishati yawe. Ngira ngo murabibona yuko ikizinga kitakirimo, byose tubikesha aspirine, ariko atari nayo yonyine nzira wakoresha kugira ngo uvane ikizinga mu ishati yawe. Ushobora nanone gukoresha indimu cyangwa se ugakoresha umunyu uvanze n'amazi ashyushye, nabyo bivanamo ikizinga neza. Arakoze rero mugenzi wacu Munyana Joyce ku buryo bworoshye yatweretse bw'uko wakura ikizinga mu ishati cyangwa se mu mupira ukoresheje ikinini cya aspirine. Nizere yuko rero bizabafasha mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Reka rero dukomeze tunababwira yuko uramutse ufite icyifuzo, igitekerezo cyangwa se kwamamaza, watwandikira kuri nimero yacu ya WhatsApp iri kuri screen yawe. Ushobora rero no kudukurikira ku mbuga zacu nkoranyambaga arizo Instagram, Facebook ndetse na Twitter. Ndanabibutsa rero yuko uramutse ushaka gukurikira ibiganiro byacu ko byagiye binyuraho byose, wajya kuri YouTube ukandika ijambo Tsapa Fashion Show, ugakora subscribe ukabasha kubikurikira byose uko byakabaye. Reka rero nabashimire mwebwe mwese mukomeza kutwereka yuko mudukurikiye. Nashimira cyane Feroz Chris aba yadufashije kugira ngo duse neza mu myambarire. Feroz Chris rero akaba ari umudesigner ukorera igikondo kuri Mirez ya kabiri. Uramutse ushaka yuko yagufasha wamugana.
na rero dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi nabibutsa yuko ushobora kudusura kuri website yacu ariyo www.tsapafashion.com. ushobora no kutwandikira kuri email yacu yariyo info@tsapafashion.com. sinagenda rero ntashimiye bagenzi banjye bamfashije gutegura iki kiganiro ku buhanga bw'ibyuma, Olivier Umukura ndetse na Fabrice Ndayishimiye. Naha rero dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi naho ubutaha.